Ese nawe wajyaga wibaza uburyo ki abasitari bakora amafoto yabo? Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ki bari abasitari bakora amafoto yabo akabatandukanya n'abandi bantu, ugasanga amafoto yabo ni amafoto meza. Nureba iyi video kuva itangiye kugera irangiye, uramenya uburyo ki wakwikorera ifoto ikaza ikeye bitagusabye kujya kwirirwa ujya muri studio, ahubwo wenda ukajya muri studio ukifotoza ifoto imwe, maze ukazajya uyihindurira ukoresheje ubu buryo, ugakora video nziza. Rero njye muri kubana nitwa Itinobe, ukande kuri iryo buto igihe subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu bindi biganiro binyura kuri iyi channel yacu y'ikoranabuhanga Itinobe. Let's go! Kugira ngo ubikore, uzajya muri studio wifotoza ifoto cyangwa se ifoto ufite muri gallery, maze uze muri browser ukoresha iyo ari yo yose, maze uze usearchinge hano hejuru, uze usearchinge ngo "remove background", ubyandike gutya maze usearchinge. Numara gusearchinga rero, bazakwereka website gutya. Ikintu uzakora, uzaza hano ngaho uhitemo iyi website ya mbere bazaguha. Iyi website urimo kubona ahangaha niyo uzaza ugahitamo. Ukimara kuyihitamo, uzarindiraho gakeya nyine bibanze byiloadinga. Uri kubona bari kukubwira ngo ni automatique. Uzategereza byiloadinge, maze uhite uza ukande hano handitse ngo "upload image". Hano ngaha uzaza uhakande, maze bahite bakugeza muri file yawe. Ukimara kugera muri file rero, wenda nk'urugero reka dukoreshe iyi foto ya Bruce Melody, iyi ngiyi ya Bruce Melody, iyi ngiyi, maze duhite tuza dukore hano ngaha handitse "done". Niho nawe uzaza ugakanda. Uzahita uza hano hejuru handitse ngo "done", hano ngaha ndakeka wahabonye, maze uze uhakanda. Ukimara kuhakanda rero, uzarindiraho gakeya ya foto maze ibanze yiyauploadinge. Ntabwo bizatinda, uzarindiraho gakeya ibanze yiyauploadinge. Ikimara kwiyauploadinga rero, uri kubibona hano ngaha bahise bakuraho background. Ikintu uzakora, uzaza hano ngaha hasi, hano ngaha kuri background uhakande, maze utegereze byiloadinge. Nk'uko uri kubibona hano ngaha hari uburyo bwinshi. Izi ngizi ni background nyine ziri professional washyira ku ifoto yawe. Nk'uko uri kubibona, baba baraguhaye background zo muri studio ahantu heza. Rero uri kubona hano ngaha hambere handitse "magic", ahangaha ni zino ngizi uri kubona, na hano ngaha hari aho handitse ngo "photo", na hano ngaha handitse "color". Wenda nk'urugero reka tuze hano ngaha kuri "photo" naho turebe ibirimo. Uzarindiraho gakeya utegereze. Nk'uko uri kubibona, muri "photo" naho hariho utu background twiza wakoresha ku ifoto yawe. Wenda nk'urugero reka duhitemo iyi background, maze urebe ku ifoto ukuntu birahita bigenda. Uzaza uyihitemo gutya, maze uhite utegerezaho gakeya. Nk'uko uri kubibona rero, ya foto ya Bruce Melody ihise iba ifoto nziza. Nk'uko uri kubibona hano ngaha kuri screen, ni ifoto iri kuri background nziza. Uje ukagaruka hahandi kuri background, ukazana hano ngaha kuri kano kantu ka kabiri kanditseho ngo "color", ahangaha naho ukaza ukahakanda, waza ukahasanga amabara meza yo muri studio. Wenda nk'urugero reka duhitemo naho rino bara, iri ngiri, maze tuze aba ari ryo dukanda. Ukimara kurikandaho rero, tayari uri kubona ifoto ya Bruce Melody yamaze kugera kuri rya bara. Nk'uko uri kubibona rero, uramutse ufite ifoto imwe, wahindura uburyo ushaka, ukayihindurira background uburyo ushaka. Rero kugira ngo uyidownloadinge iyi foto uba wakoze gutya, uhita uza hano ngaha handitse ngo "download", maze ugakanda hano ngaha handitse ngo "free". Ukanda kuri "download", maze ugakanda hano ngaha handitse ngo "free", ahangaha, maze igahita itangira kwidownloadinga. Nk'uko uri kubibona hano hejuru, ihise irangira kwidownloadinga. Hano ngaha ihise irangira kwidownloadinga. Rero ikintu uzakora, urangije kuyidownloadinga, izaba yamaze kugera muri gallery hano ngaha, izaba yamaze kugera muri gallery hano ngaha. Nk'uko uri kubibona, ya foto twakoze dore ngiyi, ya yindi tumaze gukora aka kanya. Iyo twari dufite bwa mbere, reka nze nayo nyikwereke. Ya yindi twari dufite bwa mbere, dore iyo twari dufite bwa mbere ni iyi ngiyi y'umutuku. None ni iyi ngiyi y'umutuku. None iyo dukoze, dore ngiyi hano hejuru, uri kubona yahinduye background, kandi background yagiyeho ni sawa. Rero cawu cawu, duhurire mu zindi video zitaha. Kora kuri iryo buto rya subscribe kugira ngo utazajya ucikwa video nk'izi ngizi.